Urabizi se, Niyori na Nyambo ibyabo byo biracyajya mbere, ariko turabizi ko abashaka kubisenya ni benshi cyane. Guys, urukundo rwa Niyori na Nyambo ubona rushoboka ku buryo rwazagera kure? Ese ubona urukundo rwa Niyori na Nyambo rwakurira mu maso ya Yves bigashoboka? Ese ubona Yves we yabyihanganira ko bakomeza gukundanira mu maso ye? Guys, Yves mu gihe akiri muri kiriya giturage, Niyori ntabwo azigera agira amahoro mu rukundo. Turabizi ko Yves ahora arwanya Niyori bya danger, ku buryo atifuza kuba yakundana na Nyambo ngo bamarane iminsi. Guys, ntibura umukunzi w'ibanga rero, akaba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, muhaye ikaze. Ndagusaba kugira ngo bakora subscribe, maze dukomeze tugende mu bindi bikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Rero ndagusaba kugira ngo wihangane iminota 6 zonyine, tuganire kuri filime yacu Ibanga niba uri umunyamuryango. Ese guys, kubona Niyori akomeza gushukwa n'utuntu dutoya, Niyori bamubwira akajambo gato agahita ashwanyagurika, akumva ko ibyo bintu byose bamubwiye ari byo, akatangira akabikurikiza. Ese ubona Niyori aberanye na Nyambo ku buryo yazamurwanirira ibyo ashaka byose akabibona? Ese guys, ubona Nyambo we ataribeshe kuri Niyori? Ese kubona Niyori ahura n'ikintu icyo ari cyo cyose cyo kimuje imbere akacyizera, ese ubona Niyori we ibye bizoroha? Ese ubona Nyambo we urukundo rwe atarutanze ahantu hatariho? Ese guys, turabizi ko nta muntu ukontorora urukundo. Turabizi ko buri muntu wese uko yiyumva, urukundo rwe aho rujya nawe nihagana. Turabizi ko nta muntu n'umwe kuri iyi si ukontorora umutima. Ese Nyambo we yari kubishobora? Guys, turabizi ko Niyori ibi byose ari we ubyigira. Turabizi ko niyo urukundo rwe na Nyambo rwarangira kano kanya, turabizi ko Niyori ari waba ugizemo uruhare. Turabizi ko Niyori yizera abantu batakagombye kuba bizerwa. Turabizi ko Niyori ahorana na Dete, kandi Dete tukaba tuzi ko ibi byose ari we gatera. Tukaba tuzi ko Niyori ubu ngubu ari kwizera Yves ngo babe bajyana mu mujyi, ndetse tukaba tuzi ko Yves ari we unatuma Dete kugira ngo abe yakorera ibya mfura mbi Niyori. Ese ubona Niyori we ari mu ntoki? Ese ubona Niyori akwiye kuba akundana na Nyambo? Guys, rero niba uri umukunzi Ibanga, ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori we uko bwije n'uko bukeye akomeza kuturumbira. Niyori uko bwije n'uko bukeye akomeza kutubera ikirumbo. Niyori ntabwo tuzi imigambi ye aba afite kuri Nyambo. Ese guys, niba ukunda umuntu, ni ngombwa kugira ngo ubanze washakisha ibya mirenge kugira ngo nawe abone ko uri umuntu w'umugabo? Ese ubugabo buva mu butunzi? Guys, niba uri umukunzi w'ibanga, ndagusaba rero kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ko twebwe kugira ngo tube turi hano ari mwebwe muba mutumye tuba turi hano. Murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi nimwe tuba turi gukorera. Rero guys, ndagusaba ngo ntuve hano kuri Venke Empire. Niba aribwo bwa mbere uhageze bwa mbere, ndagusaba kugira ngo ntuhave udakoze subscribe, kugira ngo dukomeze tugende mu zindi benefits zose ari kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero twigarukiye hano kwa Yves. Turabizi ko Yves byakomeje kumucanga, Yves byakomeje kuba byamubera ihurizo. Yves ntabwo azi ikintu yakora cya nyacyo kugira ngo Nyambo na Niyori batandukane burundu, ariko turabizi ko urukundo mu buzima ari rwo rutsinda. Niyori na Nyambo turabizi ukuntu bakundana. Turabizi ko Nyambo uburyo akunda Niyori atifuza kuba yamureka, ariko Niyori turabizi ko ibi byose byo kugira ngo abe yatandukana na Nyambo, turabizi ko Niyori ari we ukunda kuba yabigiramo uruhare. Ese Niyori mubona we akwiye kwizerwa? Ese ubona Niyori urukundo bamuha bakwiye kuba barumuha? Niyori turabizi ko aduhemukira cyane. Turabizi ko Niyori atubihiriza cyane. Turabizi ko Niyori akomeza kuba yashyira inyuma Nyamba, kandi tuzi ukuntu Nyamba amukunda. Ese guys, kuri iyi nshuro noneho wowe utekereje ko Yves babonye Niyori bakamugarura mu cyaro, ese ubona Niyori arongera kwemerera Yves bagasubirana mu mujyi? Guys, ese wowe iyo utekereje ko Yves Umupango we wa mbere bipfuye. Ese ubona Niyori noneho bagiye kumukorera iki? Ese Yves noneho kuri iyi nshuro afite uhe mupango agiye gukorera Niyori? Guys, rero ndagusaba kugira ngo nibura umunyamuryango wa filime yacu Ibanga ntuze kubura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga. Murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Murabizi ko mwebwe mutariho nta kintu na kimwe twakora. Murabizi ko muba muri abantu b'intwari kuri filime yacu Ibanga. Guys, rero nibura umukunzi Ibanga, tanga ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori we akomeje kuba yatubera akajiji cyane kurenzaho. Nyambo we akomeje gukunda umuntu umuhemukira. Guys, rero ntagutindiye, ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabizi ko muri abantu b'agaciro kandi ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari.